稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西Ndashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu Amen Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana ituzaniye ijambo utega amatwi uravanamwo ibintu by'ingenzi ubutunzi mu buryo bw'umwuka buraje kuri wowe nanjye kadusenga Imana Urakoze mwami Yesu turagushimiye kubw'ijambo utuzaniye ngwino utwigishe ngwino utwungure ubwenge ngwino duhumurize ngwino mwami Yesu turagushikeneye turagushaka turi mu ruhande rwawe turi abawe turagukunda kandi tuzi kugira kutuganiriza no kutubwira ibintu byiza rero turakwemereye mwami duciye bugufi kandi ukuri umenye ko tukubashye dusabiye abantu bose bumva ijambo ryawe nonaha n'abazabyumva nyuma kugira ngo buri wese umwiteho buri wese wite ku byifuzo bye buri wese umubere igisubizo ku cyifuzo cyose mwami Yesu kuko tuzi ko nubwo isi irimo ibibazo ariko ijuru ryuzuyemo ibisubizo sabiye n'abarwaye ngo bakize muri aka kanya ndabingingiye mu izina rya Yesu abantu barwaye abantu bari gutaka abantu bari kubagwa abo bantu bose mwami bakeneye ikiganza cyawe kandi uko wahoze ejo niko n'uyu munsi uri niko uzahora iteka ryose urakiza uri imana ikiza kandi uri imana ishoboye ugombaye gushimira ko bakijije mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma ijambo ry'imana tubonamo mu gitabo cy'itangiriro igitabo cya mbere cya bibiliya igice cya gatatu ndibanda ku murongo wa 21 uvuga ngo uwiteka imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika ariko kugira ngo mubyumve neza reka nsome imirongo mike ikurikiyeho umutwe uravuga ngo imana ikura Adamu muri Edeni uwiteka imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe ubyo kumenya ikiza n'ikibi noneho atarambura ukuboko agasoroma no kugita cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose nicyo cyatumye uwiteka imana imwirukana muri yangobyi muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi iyo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yakumuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo aya magambo niyo ngiye kuvugaho ariko nibanda cyane hari imana yaremeye imyambaro y'impu Adamu na Eva imana ikayibambika aya magambo ni amagambo akomeye cyane kiriya gihe ni igihe nyine Adamu umuntu wabo umukurambere wacu Adamu na Eva bari bamaze kubaho badasobanukiwe ibintu byinshi cyane ariko hari ibyo bari bazi cyane cyane bari bazi ko hariho imana kandi bari bazi ko bari muri Edeni ahantu muri paradizo bari muri Edeni harimo imbuto ziryoshye harimo ibiti byiza cyane ariko hari igiti babujijwe kuryaho icyo giti rero babujijwe kuryaho baje kurenga kuri ayo mategeko cyangwa se ku mabwiriza Imana yabahaye basoroma kuri ku mbuto z'icyo giti baryaho akaga kaba karabaye ibyago biba biraje habaye ikibazo gikomeye cyane hagati yabo n'Imana aya magambo dusomye uyu munsi ni igihe Adamu yari amaze kubona yuko yambaye ubusa
kuko be ntabwo yibonaga none imana imana yica inyamaswa kuko ntabwo wabona uruhu rw'inyamaswa utayishe nubako urupfu rwa mbere rwabaye urw'inyamaswa kuko Adamu yari akiriho nubwo nubwo Imana yavuze ngo no gupfa muzapfa ariko Adamu yari akiri muzima na Eva akiri muzima ariko hapfuye inyamaswa mbere yabo Imana yica inyamaswa Imana ubwayo niyo yica inyamaswa iyishushuramo uruhu urwo ruhu Imana irwambika bariya abantu aya magambo ni amagambo akomeye cyane mutega amatwi mwumve inyamaswa mu gupfa kwayo amaraso yaramenetse urupfu Adamu yabwiwe agomba kuba atazi neza urupfu icyo bisobanuye ariko ndibwira ko Adamu ni umuhamya ko urupfu ari ikintu kiriho kuko Imana yishe inyamaswa Adamu abona ko hari inyamaswa ipfuye donka Adamu yabonye urupfu icyo bisobanuye ko hari ari ukubura iki mbese gutakaza ubugingo wari ufite kandi Adamu muri Edeni buriya Adamu yari inshuti y'inyamaswa zose muri Edeni ntekereza ko Adamu kubona hari inyamaswa ipfuye mu nyamaswa yajyaga abona aho ngaho hari emotion hari emosiyo Adamu yagize kuko nubwo inyamaswa yabaviremo uruhu rwo kwambara ariko Adamu yabonye ko hari inyamaswa imwe mu nyamaswa yakundaga ipfuye urwo rupfu ntabwo rushimisha mu by'ukuri buri Adamu nawe nk'inshuti y'inyamaswa yabonaga aho ngaho buri gihe akabona inyamaswa imwe ivuyemo Imana irayishe Adamu yabonye ko urupfu ko bishoboka ko nawe azapfa ahubwo abona urupfu donka agira notion y'urupfu icyo ari cyo aya magambo yo yasoma nategereje ku Mana cyane Imana mutega amatwi mwumve Imana nubwo yahamye Adamu na Eva ariko Imana yabahamye mu rukundo Imana yacu ni Imana ihana ariko urukundo rw'Imana ruganza Imana cyane kurusha ibindi biyigize uburakari bw'Imana buganzwa n'urukundo rw'Imana gufuha kw'Imana kuganzwa n'urukundo rw'Imana kuko iyo dusoma tubona ko ngo Imana ibera hose icyarimwe Imana izi byose Imana ishobora byose Imana irafuha hari ibintu bigize Imana ariko bigize ku rukundo ho ntabwo bavuga ngo Imana ifite urukundo ahubwo bavuga ngo Imana ni urukundo nuvuga ngo ntabwo batandukanye Imana n'urukundo ntibatandukanye urukundo n'Imana ubwo rero mu guhana Imana nubwo yahannye Adamu ariko urukundo rw'Imana rwaganje Imana cyane ku buryo Imana yashatse uburyo hapfa inyamaswa kugira ngo habane ku ruhu yambika Adamu na Eva be kugenda bambaye ubusa nkuko tubisomye kuko Imana yari nziza ko igiye kwirukana bagacibwa muri Edeni bakajya hanze ya Edeni kuko ngo Imana yashyizeho n'abakerubi barinda aho hantu ishyiraho n'inkota ku buryo Adamu atagomba kwibeshya ngo agaruke muri Edeni yarahaciwe burundu agiye hanze ya Edeni kandi agomba kugenda yambaye ubusa Imana yavuga iti Adamu agiye gucibwa muri Edeni ntabwo sinshaka ko agenda yambaye ubusa ngo ajye hanze ya Edeni yambaye ubusa we n'umugore we Eva Imana mbere yuko ibaca muri Edeni yabanje kubambika Imana ishimwe cyane Imana yacu hari n'igiturinda Imana yavuze iti nubwo mbaciye muri Edeni bakaba bagiye nk'ibicibwa bakaba bagiye kutazagaruka muri Edeni kuko ndahita nshyiraho n'abakerubi baharinda bamanika b'abakerubi barinda Edeni nshyiraho n'inkota yakumuriro ku buryo batakwibeshya ariko Imana yavuga iti uko bagenda kose bagende bambaye bagende bafite uruhu bagende bafite akantu k'agahuba bambaye be kugenda uko bameze uko bakabaye Imana yacu ni urukundo bagenda gutyo nyine ariko bagenda bambaye
basohoka muri Edeni baciwe bagenda birukaga bahunga ariko bagenda bambaye impu uruhu rw'inyamaswa Imana yishe. Natekereje kuri aya magambo twasomye yuko mu kintu cyatumye Imana yirukana Adamu na Eva muri Edeni kwari ukugira ngo batibeshya bakaba barya no ku giti cy'ubugingo, kuko Adamu yagombaga kumara imyaka iyi agapfa na Eva agapfa, ariko iyo baza kurya ku giti cy'ubugingo ntibari kuzapfa. Ubwo rero ikintu Imana yihutiye ni uko bashushubikanya bakagenda batariye ku giti cy'ubugingo. Kuko iyo bajya ku giti cy'ubugingo n'ubu baba bakiriho. Noneho mutekereza Adamu na Eva bari kuba bakiriho kugeza uyu munsi, kandi bari mu ubuzima bw'ibihano. Naho hariho imbabazi z'Imana. Imana yavuze ati aba bantu ndabahannye bagiye guhinga batajya barya ari uko bicyuya, ubutaka bugiye kubamerera ibitovu, amahwa agiye kuza, bagiye kuba mu buzima bugoye, reka ngabanye imyaka yabo be kuzabaho iteka ryose mu buzima bumeze gutya, ubuzima bubi cyane. Imana yavuze ati hoshi mugende mutajya ku giti cy'ubugingo mukazababara iteka ryose mu ntimuzapfe kandi mugowe. Imana ibirukana mu muri Edeni kugira ngo batagire ku giti cy'ubugingo bakazabaho iteka ryose kandi bari mu mubabaro. None hari n'imbabazi z'Imana nabo, ariko cyane cyane igishishikaje aha ngaha nshaka kuvugaho ni ukuntu hari amaraso yamenetse icyo gihe muri Edeni. Adamu mu bwenge bwe nk'uko bwanganaga icyo gihe agomba kuba yari afite notion muri we ko amaraso akenerwa kugira ngo ibyaha bibabarirwe. Ntabwo yari afite notion nini cyane, ariko Imana yakoze ku buryo amaraso ameneka kugira ngo aya maraso avaneho icyaha cya Adamu. Buriya nubwo Yesu atarapfa kiriya gihe hari amaraso y'inyamaswa yapfuye, yashushanyaga amaraso ya Yesu uzapfa nyuma. Mu buryo bw'Imana, buri Imana yashatse amaraso acungura Adamu nubwo Yesu yari ataraza gupfa. Nanone buriya muri Adamu muri we n'ubwenge bw'uko bwanganaga icyo gihe yumvise ko hari ukuntu Imana imugiriye imbabazi kubw'ayo maraso y'inyamaswa amenetse. Kuko muri Adamu buriya nk'umuntu wa mbere Imana yaremye harimo ko amaraso atamenetse hatabaho kubabarirwa ibyaha. Ako kantu kari kamurimo cyane cyane amaze gukora icyaha yindi Imana imubwiye iti kuva ukoze ibi ngibi no gupfa uzapfa. Adamu hari akantu kamujemo kamwereka yuko amaraso amenetse aribwo bwonyine ibyaha bishobora kubabarirwa. Iyo nyamaswa yari imaze gupfa, Adamu yabaye nk'uwiruhutse avuga ati Imana imenye amaraso y'inyamaswa, buriya hari ukuntu Imana icunguye. Buriya muri Adamu hajemo gushima Imana mu buryo bwe bw'icyo gihe, yamenye ko hari ikintu kibaye, yamenye ko hari ikintu Imana ikoze kubw'ayo maraso yamenetse iyo nyamaswa. Mu by'ukuri iyo nyamaswa yakoze imirimo ibiri ikomeye. Umurimo wa mbere buriya ni uw'amaraso yayo yamenetse kugira ngo Adamu acungurwe. Umurimo wundi ni uwo kurinda ubwambure bwa Adamu na Eva bagasohoka muri Edeni batambaye ubusa, ko bagiye birukanka bahunga bareka bashushubikanya, ariko bagiye bambaye uruhu rw'inyamaswa yishwe. Imana yacu ni Imana irakazwa n'ibyaha byacu, ni Imana kandi ihana, ariko ni Imana iganzwa n'urukundo. Iyo urukundo rw'Imana ruje ruganza ibindi byose yarizanye. Umujinya w'Imana ushira mu rukundo rw'Imana. Guhana kw'Imana gushira mu rukundo rw'Imana, kuko urukundo nirwo rugize Imana. Iyo ruje rumira umujinya, iyo ruje rumira ibihano Imana yateganije, iyo ruje
ruvanaho cyangwa rugabanya ubukana bw'ibindi bigize kuko Imana ni urukundo kandi ntabwo batandukanye urukundo n'Imana. Ubwo aya magambo twumvise uyu munsi ni amagambo atwibutsa yuko hatabayeho ko amaraso ameneka ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha. Buri umuntu wa mbere witwa Adamu yaracunguwe. Nta bantu bacu bajya bibaza ariko ngo Adamu ngo yakoze icyaha, muri Adamu rwose nubwo twakijijwe tukaba twaramenye Yesu, ngo muri Adamu bagomba kurimbuka, ntabwo Adamu azarimbuka. Reka Adamu ni umuntu wa mbere, ni umuntu wa mbere Imana yaremye, buri Adamu ni umuntu ukomeye. Kandi nubwo yakoze icyaha ariko uko yagiye akomoka n'abantu byarabigira kuri Dawidi bigira no kuri Yesu, Yesu aravuka. Ibyo byose urumva ko n'ubundi Yesu avuka muri urwo ruhererekane rw'abantu bagenda bakira kuri Adamu. Adamu rero ni umuntu ukomeye, Adamu ni umuntu ukomeye nubwo yakosheje ariko ni umuntu ukomeye mu maso y'Imana. Adamu yaracunguwe kandi amaraso yacunguye Adamu nk'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu byanyuze muri iriya nyamaswa Imana yishe, Imana yiciye ubwayo kugira ngo ivaneho uruhu ariko amaraso akameneka ku bwa Adamu na Eva kugira ngo bacungurwe. Ubwo turashima Imana twebwe turi mu gihe hadapfa inyamaswa ahubwo hapfuye Yesu. Turi mu gihe Yesu yapfuye kugira ngo amaraso ye avaneho ibyaha, ahanagure ibyaha by'abamwemera bose. Ijuru ni iryacu twebwe bamenye Yesu kuko amaraso ya Yesu yaje ahanagura ibyaha. Amaraso ya Yesu ni buranko ihanagura ibyaha. Amaraso ya Yesu yaje avanaho byose bidutandukanye n'Imana. Amaraso ya Yesu yaje atugira abana b'Imana duhinduka ibyaremwe bishya. Amaraso ya Yesu yaje tuba abatoni mu maso y'Imana. Twemeye Yesu abatamwemera mumwemere kandi tumwubahe, ni umukiza wacu kandi ni umwami wacu. Tugiye gusenga Imana. Ndashima Imana kubwo ko yacunguye Adamu, Adamu akabona amaraso nawe ameneka ku bwe, Adamu na Eva nabo bakabona ikimenyetso cyo gucungurwa n'ubwo Yesu yaragitegerejwe. Rero twamaze kubona Yesu ko yapfuye turabizi kandi turamushima. Turamushima ko yakoze umurimo w'igitangaza, umurimo watumye isi yose icungurwa, abamwemera bose bafite agakiza k'Imana, kandi umuntu wese ushaka kujya mu ijuru Yesu yaravuze ngo nigiye inzira n'ukuri n'ubugingo, ntabwo ajya kwa Data ntamujyanye. Inzira rero ni Yesu. Niba Yesu ari kukwereka inzira kandi ikaba ari inzira rwose, umuntu wese afite uburenganzira mu gihe wemeye Yesu, muze tuyigendemo, muze tunyure muri iyo nzira tujye mu ijuru. Muze tunyure muri iyo nzira ari we Yesu. Nta muntu wese ari guheza, nta muntu wese ari kwirukana. Buri Yesu ashaka ko umuntu wese aza, buri wese Yesu ashaka ko aza. Nimuze munsange, nimuze munsange ndabaruhura, niko Yesu avuga. Yesu ari gutanga invitation ku muntu wese. Umuntu uzarebuka niba uzaba byiteye, kuko invitation ihabwa buri wese kugira ngo aze muri iyo nzira hanyuma azagere mu ijuru, kuko Yesu niyo nzira yacu. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo. Urakoze gucungura Adamu na Eva, amaraso yamenetse muri Edeni, iriya nyamaswa, amaraso arameneka aboneka uruhu, ariko cyane cyane amaraso ameneka ku bwabo kugira ngo bacungurwe, nubwo Yesu yagitegerejwe, ariya maraso akaba yashushanyaga Yesu uzaza nyuma. Ubwo turi mu gihe cyiza tusobanukiwe neza ko Yesu yamaze gupfa, kandi turi mu gihe cyiza tuzi yuko abamwemera bose ijuru ari iryabo. Ndakwinginze Mwami Yesu kugira ngo ufashe abantu bumvira ijambo n'abazaryumva nyuma, kugira ngo tuze muri iyo nzira ari we Yesu, maze azatugeze iwe mu ijuru, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ni we nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sinzi.